Ibihe byiza kuri uwo muntu akoze subscribe kuri Kasuku Media TV, uyu ni umuhungu w'abanyarwanda, Jesquizo wa mipango, icyogere mu nkuba. Ndagira ngo uyu munsi tuganire ku nsanganyamatsiko igira iti ntabwo ukubaho kwacu tugukesha abandi. Aya ni amagambo yavuzwe uyu munsi na Dr. Sezibera, ariko ndagira ngo twese natwe nk'abanyarwanda muri rusange tugire wenda tunyuzemo amaso ndetse tunabirebe koko tubinabihereza agaciro ko kubaho kw'abanyarwanda tutabikesha abandi cyangwa se tutabikesha amahanga. Dr. Richard Sezibera rero wabaye ministri w'ubanyi n'amahanga yavuze ko abanyarwanda bamaze kubona ko ukubaho kwabo batagukesha abandi, ari naho bavana imbaraga zo kwishakamo ibisubizo. Nkuko nabitangiye mbibabwira rwose ko abanyarwanda batabayeho kubw'abandi cyangwa se batabayeho babikesha amahanga, nayo mpamvu rero nanateguye uyu munsi kuba twaganira kuri ino ngingo nkuko na Dr. Sezibera Richard yagiye abisubiramo. Rero Dr. Richard Sezibera nawe yabigarutseho kuri uyu munsi wa mbere tariki ya 11 mata mu mwaka wa 2022 mu kiganiro ministri y'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yagiranye n'abahagarariye ibihugu byabo ndetse n'imiryango mpuzamahanga ikorera mu Rwanda. Ni ibiganiro byagarukaga ku bikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994, intambwe zimaze guterwa n'imbogamizi zikigaragara. Dr. Rero Richard Sezibera yagarutse ku mpamvu zikomeye zazamuye umwuka wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994 n'uruhare umuryango mpuzamahanga wabigizemo. Yavuze ko mbere y'urwandiko rw'abakoloni rw'urwaduko rw'abakoloni Rwanda rwanyuraga mu makimbirane menshi, ariko rwari rutarahura nashingiye ku bwoko ko byaje mu kinyejana cya 20. Iyo bavuga ngo mu kinyejana cya 20 cyangwa se 20e siècle, ndagira ngo wenda abize kuturenza bo iyo mvuze 20e siècle bahita babyumva. Iyo mvuze 19e siècle ni mu kinyejana cya 19. Akumura kitondera katurutse wacu. Ahanini ngo rwarwanaga intambara zo kwagura igihugu cyangwa kurwanirira ingoma. Nyuma niho haje abakoloni b'Abadage igihe gito baza gusimburwa n'Ababiligi bafata u Rwanda nk'indagizo y'umuryango w'abibumbye. Abakoloni b'Ababiligi bafatanyije na padiri n'abapadiri bera bari mu gihugu ngo bazanye amavugurura y'uwabikeho ingengabitekerezo yagejeje kuri Jenoside y'umwaka wa 1994. Dr. Richard Sezibera yavuze ko imirimo y'ubuyobozi yagenewe ubwoko bumwe ari nabyo byakurikijwe mu burezi. Yakomeje agira ati ahagana mu 1990 magana mu 1920 kugeza 1930 Ububiligi bwayoboraga u Rwanda mu izina ry'umuryango w'abibumbye bwazanye amavugurura wagenaga ko ba shefu ba sushefu abo bose kuva hejuru kugeza hasi muri iki gihugu bigomba gukorwa n'Abatutsi. Niyo mavugurura yakozwe icyo gihe Abahutu bose ba shefu, su shefu n'abayobozi bo hasi bakuweho. Igihe kimwe gusa nicyo cyari cyemerewe kujya mu buyobozi. Ku rundi ruhande urwego rw'uburezi narwo rwashingiwe ku bwoko, hashyirwaho amashuri yihariye yigagamo abana b'abayobozi baturukaga mu gice kimwe Abatutsi. Uko kugendera ku moko ngo byaje kwimakazwa ku buryo umuntu atashoboraga kubihindura. Dr. Richard Sezibera yakomeje agira ati ahagana mu mpera z'ubukoloni dusatira ubwigenge habayeho ibibazo bikomeye. Muri icyo gihe ngo Abahutu bagize imbaraga mu 1950 hatangira kubaho amashyaka ashingiye ku bwoko, by'umwihariko mu mwaka wa 1996 ndetse n'umwaka wa 1957. Ubwo rero havukaga ishyaga bitaga MDR Parme Hutu. Nubwo ubwoko bwari bumaze kuba iturufu ikomeye, umwe mu bayobozi ba Baltazar Bicamumpaka ngo yaje kuvuga ko
uko twumva abahutu bihuye n'abakennye bose ku buryo umututsi ukennye nawe aba ari umuhutu. Ibyo ngo byerekana ko nubwo byakoreshwaga ari turufu y'amoko ngo bagere ku butegetsi bashidikanyaga ku gisobanuro cy'ubwoko. Kugera mu mwaka w'1960 ngo byari bimaze kugaragara kwa moko ari ikibazo gikomeye muri politiki kandi abakoloni b'ababirigi barabishyigikiraga. Mu mwaka w'1959 mu Rwanda hishwe abatutsi benshi bazira ubwoko biza gukomeza mu mwaka w'1963 kugeza mu mwaka w'1973 biza no kugera mu mwaka w'1994 bimaze kuba ibintu bisanzwe. Dr. Sezibera kugendera ku moko mu burezi byarakomeje, amashuri makuru na za kaminuza bikagenda bigenerwa ubwoko cyangwa karere. Nibyo abanyarwanda bavanye mu murage w'ubukoloni biza kongerwa imbaraga n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Ibyo byose ngo byavanye Rwanda mu kuba igihugu cyateraga imbere gishyize hamwe birugira igihugu gicitsemo ibice byuje urugomo na genocide kugeza mu mera z'ikinyejana cya 20. Ndagira ngo rero turebere hamwe amasomo byasize cyangwa se amasomo nyuma y'imyaka 28. Ubwo genocide yatangiraga ibihugu byinshi byatereranye u Rwanda, ahubwo bimwe bishyigikira Habyarimana kugeza ubwo abatutsi benshi bishwe. Dr. Sezibera yavuze ko amasomo menshi u Rwanda rwavanye mu bitaro mu bibazo bya genocide yakorewe abatutsi. Ati amasomo ni menshi turakiga ntabwo turahagarara, ariko ndibanda kuri make. Ntekereza ku isomo rikomeye abanyarwanda bize nuko kubaho kwacu tudakesha abandi, ari nawo umutwe w'inkuru twatangiranye nkuko natangiye mbibabwira. Ariko nanone nuko isi atari yo igomba kugena igihe n'uburyo dupfamo. Ibyo ngo bijyanye na gahunda u Rwanda rwashyizeho zigamije kwishakamo ubushobozi. Dr. Richard Sezibera yakomeje ati gahunda yo kwigira twashyizeho no kwiyemeza kwigenekeza ahazaza hacu ni ibi bishingiyeho. Isomo rya kabiri ryabaye gushyira imbaraga mu kubaka ubumwe bifite inyungu nyinshi kandi ukudatarana gutera ibihombo byinshi. Aho ngo niho hashingiwe gahunda nka Ndi Umunyarwanda kandi zagize uruhare mu kongera kwiyubaka ku Rwanda. Yakomeje kandi agira ati kandi tuzabikomeza. Uruhare rw'abafatanyabikorwa rero narwo turagira ngo tururebere hamwe. Umuhuzabikorwa w'umuryango w'abibumbye mu Rwanda Fondiaye yavuze ku Rwanda ruha agaciro abafatanyabikorwa mu iterambere kandi n'ibintu rushyiramo imbaraga nyinshi ni ingingo ikomeye mu kubaka u Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Yavuze ko u Rwanda rwamaze kurenga gahunda yo kugendera ku nkunga rukimakaza iy'ubufatanye. Yakomeje ati bagenzi banjye bari hano biteguye kubaka ubufatanye bukomeye kurangiza inshingano kandi turi mu gihe kidasanzwe kirimo ibibazo birimo COVID-19. Imihindagurikire y'ibihe ni ibibazo twiteguye guhangana nabyo dufatanye. Tuzi ko mufite ubuyobozi bwiza, mufite ubushake kandi natwe dufite ubushake bwo kunoza inshingano zacu mu nyungu z'abaturage mu Rwanda. Nta n'umwe usigaye inyuma. Yavuze ko hari n'ibintu bigikeneye gukorwaho ibihugu byose bifatanyije, harimo kurwanya imvugo z'urwango no kongera ibiganiro kuri genocide bigirwa mu ruhare n'abantu benshi barimo impuguke. Yakomeje ati u Rwanda ni urugero rwiza rw'uburyo ubuyobozi bwiza cyane imiyoborere inoze bishobora kugira impamo icyizere abantu bafite no kubijyanye n'ubukene bwa 77% muri kiriya gihe baza kugera kuri 38% bashoboye kugabanya ubukene, ariko hari byinshi bigikenewe kugira ngo hatagira usigara inyuma.
yavuze ko kubijyanye n'uburyo abanyarwanda benshi bari munsi y'imyaka 35 imbaraga nyinshi zikwiye gukirwa mu gushakisha amahirwe abagore n'urubyiruko ndiyaye yavuze kwishoramari ry'amahanga ari ingenzi cyane uruhare rwa buri wese rukaba rukenewe gushyira mu bikorwa gahunda yo kwihutisha iterambere bika bibarwa ko izatwara miliyari 40 z'amadolari ya Amerika. Ambasaderi wa Nigeria mu Rwanda Aishatu Aliyu Musa yavuze ko u Rwanda rumaze gutera intambwe ikomeye kandi rukomeje kwitwara neza mu nzego zose. Atafurika ikwiye gukomeza gushyira hamwe mu kurwanya ibi bibazo byose kugira ngo tubaje kugera kuri byose. Ambasaderi w'Ubuholandi mu Rwanda Matthias Walter yavuze ko nyuma ya genocide hari ibibazo by'ibikorwa remezo byari bikenewe mu gutanga ubutabera hakorwa impinduka nyinshi mu mategeko ndetse havanwaho igihano cy'urupfu. Muri icyo gihe ariko ngo ibihugu bimwe ntago byumvaga ku Rwanda hatangirwa ubutabera bigatuma kohereza abakekwaho ibyaha rimwe na rimwe byagoranaga. Uru rwego rero ngo rwagombaga kubakwa guhera ku busa ariko ubu hari intambwe ikomeye imaze guterwa. Ibi byose rero ni ibyavuzwe uyu munsi tariki ya 11 umunsi wo kuwa mbere umwaka w'2022. Ngira ngo namwe murabibona ukuntu abanyamahanga bagenda bashimangira ku Rwanda rwamaze gutera indi ntambwe. Ari nayo mpamvu twebwe abanyarwanda kubaho si kubwa ibindi bihugu. Nta nubwo ibindi bihugu byaga kwiye kutugenera uko tubaho. Nkuko wenda na titre yacu cyangwa se topic yacu uyu munsi ibitubwira. Amahanga ntago agomba kutugenera uko tubaho. Empwe entre. Murakoze cyane.